Yego mama, tubwire amazina yawe, utubwire aha ngaha turi ni hehe, hanyuma utubwire ikibazo mufite nk'umuryango kimeze gute. Kura amaboko inyuma. Nitwa Kabega Marceline. Ongera ijwi mama, mwariye. Ye, nitwa Kabega Marceline, amaze iminsi ndwaye rega. Ye, nitwa Kabega Marceline. Aha mutuye ni hehe? Aha dutuye ni Rukamira. Ubwo tubwire akagari, umudugudu. Umudugudu ni Ngaro. Amaboko yakura inyuma. Hanyuma ikibazo cyabaye hano ngo kimeze gute? Ikibazo cyabaye hano, ubwo hari ku wa mbere kuri 6. Ubwo nari nagiye kwa muganga, ariko wa gatanu, ariko wa mbere ntabwo nari nzi ko habaye konje. Ubwo naragiye nsanga ntabwo bavuye. Ubwo naraje imuhira, ubwo maze kuza nageze imuhira hari nka saa 7:30. Nibwo nabonye Sedo atambutse aje aha ngaha, ubwo arangije hashize akanya, ubwo na gitifu mbona nawe aratambutse. Mpita mbwira mama wanjye yari ari hariya imuhira yaje kunsura nyine kubera ko maze igihe ndwaye. Ubwo ngubwo maze kubimubwira, ndavuga nti ko ndi abayobozi baje bimeze bite? Ntibaje gushaka mutuweli, nti kandi twarazitanze. Ubwo ngubwo bahise batambuka. Mpita mbwira mama, ntabwo urataha ngo nguherekeze tujye aho bari abayobozi bagiye. Ubwo mama yaravuze ati ngaho mperekeza tugende. Ubwo twaratambutse, tugeze hariya ku irembo tubona abayobozi barimo barasenya inzu. Hari hariho n'ibiti by'ibikwa. Umugore yahise yurira na Sedo nabo barimo barasunikisha ibiti. Ubwo turangije tuhageze turavuga ati ese turaca hehe? Ubwo gitifu yahise abwira Sedo ati icyo giti kirambike hasi dutambuke. Ubwo ngubwo yahise akirambika hasi, amaze kukirambika hasi ubwo duhita dutambuka, tumaze gutambuka tugeze hirya turahagarara. Ati ese ko muhagaze? Mwaje mugasunika. Ndangije ndamubwira nti ndarwaye, nta ntege mfite zo kubisunika. Ubwo bwo turagumya turatambuka gake gakeya, gake gakeya. Ubwo tugeze hirya turahagarara. Ati ese ko muhagaze bimeze bite byanyu? Mwaje mukadufasha tugasunika. Ubwo ndangije nahise ntambuka mbwira mukecuru nti twigendere mukecuru. Ubwo mukecuru namugejeje hariya hirya numva noneho na za ntege nari mfite kubera ko nari mvuye kwa muganga nkasanga ntibavuye, nahise nsubira inyuma numva mpise ncika intege. Nareba n'ibyo twanyanyije aha ngaha nkabona ni byinshi. Ubwo naraje mpagarara. Inzu yari isenye, bari barimo kuyisenyera iki? Bari barimo kuyisenyera iki aha ngaha simbizi. Ubwo ngubwo ndangije twahise ngira gutya, ubwo ngubwo ndangije nararebye ibintu dutakaje ukuntu bingana, nareba n'ibitafari n'ibiki byose n'ibiti byari biharunze nuko twabitunze, ubwo ndangije numva ngize agahinda. Ubwo nakoze iki? Nahise ngenda imuhira mba ndaryamye akanya gatoya. Maze kuryama akanya gatoya, ubwo hashize umwanya munini, ubwo mbona numva abantu bashakuje baturutse mu gasiza, ubwo nahise mbyuka ndasohoka mpita nza hanze. Ubwo ndangije abantu baturutse mu gasiza mbona igitero kiraje, ubwo nahise ngenda mpita mfata wa muhungu wanjye na muzehe. Bari bari hehe bo? Bari hakurya iriya ku moteri. Ariko twebwe mu kurwana muri urwo ruhare nta ruhare twabigizemo rwose. Ni bande barwanye n'abandi? Ntago mbazi, nari ndi imuhira simbizi. None muravuga ko mufite ikibazo cy'uko umuhungu wanyu arimo guhigwa, arahigwa ashinjwa iki, ashakishirizwa iki? Ngo mw'abo bantu ngo barwanye ngo nawe yari arimo kandi atari arimo. Yari ari Twaramufashe. Abarwanye se nibo babohereje? Ntabwo mbizi, baravuga ngo nitwe twahamagaye kandi nta telefoni dufite ngo turahamagara. Rero se iyo duhamagara bakitangira ko tutahamagaye bakitangira. None icyo mwumva mukeneye gukorerwaho ubuvugizi ni iki rero? Icyo musaba? Murashaka kurenganurwa gute? Turashaka ko baturenganura, nta ruhare twagizemo rwo kwita abayobozi. Kandi babakubise se? Ngo barabakubise. Uwo muhungu ukekwaho gukubita abayobozi ari hehe? Nawe yaragiye, yagize ubwoba arigendera. Mwese ushobora no gusanga yaracitse batari kumuhiga. Mwabyo n'iki ko bari kumuhiga? Abuze ukuntu hano imuhira baharara nijoro, baraharara. Ubu nanjye ntabwo nkiryama, ntabwo ntekanye. Bande baharara mama? Ntabwo mbazi, mba numva abantu barimo baragenda hariya nijoro. Aho ntimwaba mufite ubwoba bw'ubusa ahubwo? Reka tuganire, ngaho tubwire. Twari twavuganye n'100,000, turangiza tutabibahaye. Bari babaciye? Bari baduciye n'100,000, turangiza tutabibahaye. None impamvu babasenye ni uko mwabimye ruswa? Ahari simbizi. Bidusobanurire icyo mukeka nk'impamvu yatumye inzu isenywa. Ndavuga yuko ari amafaranga twari twabemereye tutabahaye ahari. Ninde wari wayabaciye? Abo bayobozi. Abahe? Mubatubwire, mubavuge mu mazina yabo. Ni Mutwara Sibo, ni uw'umudugudu, ninde? Ni ba gitifu. Gitifu? Bamwita Kamana. Ayobora akagari, ayobora umurenge? Ayobora akagari. Ibi bidusobanurire uburyo gitifu w'akagari. Ni ibyo ngibyo. Gute? Baduciye 100. Muri bimwe barabasenyera? Gute? Ni ibyo, nta bindi. Amazina, hanyuma utubwire hano ikibazo gihari kuri iyi nzu giteye gute, cyatumye bayisenya. Nitwa Yankurije Gloriose, nkaba mvuka mu mudugudu wa Rukamiro, akagari ka Ngaro, umurenge wa Nyarusange. Ubwo rero nshingiye kuri ino nzu uburyo yasenywe, urabona ko byaje ari nk'urugomo. Gute? Kubera ko buriya iyo habaye ikintu cyo kubaka mu binyuranye n'amategeko, habaho guhagarikwa. Akaba aretse kubaka, ntabwo bari guhita bafata ngo basenye. Ahubwo ikintu tuzi ku bayobozi bacu, basanzwe ari abantu n'ubundi bagira urugomo cyane. Gute? Ntabwo ari ubwa mbere, n'abaturage barabizi ko twari twarabuze n'ukuntu tubirekaramo. Bagira urugomo gute? Bagira urugomo bakimara kuza muri kano kagari, muno mudugudu. Hari urugomo rwabashije kuhava, bafata abana bo muno mudugudu dutuyemo, barabafata barabakubita mu nteko. Ngira ngo abaturage bose barabizi. Abakubitira mu nteko? Yego. Bari bakoze iki? Ni ibintu by'urugomo. Ubu baba baramusenye, ubona ko yakoze iki? Ibihuzwa ni uko haba hari amafaranga yatswe akanga kuyatanga, ariyo mpamvu yasenyewe, kandi hari n'abandi bubaka. Byo hari amakuru mubifite? Amakuru twagiye tuyumva, ntitwabihagaze, ariko benshi bakaba banze gutanga ruswa. Bano bantu ba hano ariwo mujinya bagize ku byo bari bapanze. Baza kumusenyera byagenze gute, ko bivugwa ko uwo nguwo n'impamvu yahunze ari uko yahohoteye abayobozi? Baza kumusenyera ntibari bamuteguje, we yarahurujwe, ntago yari ahari. Yagiye kumva yumva ngo barimo baramusenyera, aje kureba aribwo habaye akaduruvayo nk'ako ngako. Nta nubwo ntago yari abibwiwe ariko. Ese ariko abayobozi koko barakubiswe? Ese ubwo barakubiswe, ntihabura haboneka ababatabara. Ni ibintu by'amagambo, ntawabihagazeho. Mwe nk'abari bahari nta muyobozi mwigeze mubona akubiswe? Ntabyo twabonye. Murabona se uyu muturage yararenganye cyangwa yari ari mu makosa? Uyu muturage yarahohotewe, kuko iyo uyu muntu yaba ari byo baba baramuhagaritse. None urumva ko Mutwara Sibo ntabwo yabimenyeshejwe, na mudugudu aho yari ari ntibigeze bamuha raporo bavuga ati: "Tugiye kuri iriya nzu iri kubakwa, tugiye kuyisenya." Nta na kimwe, guhera ku isibo no ku mudugudu, ntawe wigeze abimenya ibyo ari byo. Nibo babyikoreye ku giti cyabo. Yubatse ahagenewe amashyamba. Murasaba iki kuri ubwo butabera muvuga yambuwe? Twebwe turasaba ubutabera, turasaba ubuvugizi yuko aba bayobozi bagomba kujya mu mahugurwa y'ibyo bagomba gukora, ko ibintu bakoze ntibigeze babasha kugira ngo batange raporo. Urumva ko na gitifu ntibigeze babimubwira, bamubwiye nyuma y'uko babanje gusenya. Mubakubise? Ntawamukubise, kuko yakubitwaye induru ziba zaravuze. Abantu, abagabo si ubu barahari muri bano baturage? Nta muturage uhari wabibonye. Yego muzehe, ngaho tubwire amazina, hanyuma utubwire uyu muturage wanyu kubera iki murimo kumutabariza. Yitwa Serikabaza Dominiko, uvuka muri uyu mudugudu munsi akaba ari nawe ntuye. Uyu muturage rero yabumbye ayo matafari aha, abanje kuza abayobozi rwose bakajya bahagera abumba amatafari. Abayobozi bahageraga ni bande? Ni gitifu na sibo. Barahagera bahageze njyewe nababonye nka gatatu bahaza. Ubwo nyuma bose uyu ni n'umwuzukuru wanjye yaje njyewe kunyaka kumubwira ati mpa amafaranga, ati nihere abayobozi, ati batansenyera. Bari bayamusabye? Igihe bari bayamusabye. Yakwakaga angahe? Igihe yanyatse 50,000 yongerayo. Ubwo aje yaje mu gitondo kuyambaza, mu ma saa saba nibwo numvise ngo yanzu ngo bayishenye. Ubwo bayishenye kuko yayabimye? Bayishenye kuko niba yabahaye akaba make, niba ese ubwo sinzi uko byagenze, ariko icyo gihe niko njyewe niko icyo gihe yambwiraga ati mpa amafaranga, ati batansinye. Muramusabira iki ko mu byo yakoze harimo n'uko akurikiranweho urugomo, ngo ari nayo mpamvu yacitse? Urugomo, ariko uretse kuba we rwose ntabwo urwo rugomo yari arunarurimo, ntabwo we iyo aba ari we warwanye, nta yari umusore, ntabwo n'uwo muyobozi aba yarapfuye. Ntabwo urwo rugomo rwose ni ukuvuga ngo ntabwo yari arurimo. Barashaka kuremereza ikibazo? Hmm? Barashaka kuremereza Ni ikibazo? ukuremereza ikibazo. Muramusabira iki? Ubundi turamusaba ko yarenganurwa rwose, ko yarenganurwa. Papa, nawe tubwire amazina yawe, hanyuma utubwire uyu muturanyi wawe wacitse yahunze iki? Nitwa Kabagema Sylvie wo muri Ngaru. Naraje mbona amatafari bayasenye, gusa nasanze n'abo bayobozi bagiye. Iyi nzu bayubaka se murayizi? Turabizi. Yubatse abayobozi babibona? Bayibona, bahagera, bahasura, bahanyura hariya bagatambika. Yarubakaga bakanamusura, nyuma baramusenya. Ibihuzwa n'uko yatswe amafaranga ntayatange, ahubwo ari niyo mpamvu bamuhirikiye, hari amakuru mubifiteho? Ibyo ntabwo nabimenya, ariko abayobozi barahageraga. Buri munsi bakahagera buri munsi. Murabona hari akarengane yakorewe se? Ese ubu ntikahari? Ntureba inzu amatafari uko bayanyanyagije hano. Papa, mugenzi wawe wenda abona uri n'umupapa ahari, umusore mugenzi wawe yarubatse arasenyerwa, murabona mu byakozwe yari ari mu mafuti cyangwa hari akarengane yakorewe? Ararengana. Gute? Impamvu arengana, we ntiyari anahari rwose. We yahuruye abona ku nzu ye bari guhirika. Ikintu kibabaje kurutaho, yageze mu nzira umuryango we waramufashe, wanga ko agera aho hantu. We n'umuryango we bagumye aho bamufashe, ntibazi nabo ibyabereye kuri iyo nzu, babibonye nyuma byageze hasi. None ari guhigwa? Ari guhigwa kandi we ararengana, yarahamutse, natwe ntituzi aho ari, natwe biratubabaje. Murasaba iki ko n'umuntu wanyu mutazi yawe? Turasaba ubuvugizi bwo kugira ngo wenda abo bayobozi bakoze ibyo, inzu wenda bongere bayubake, wenda isubire uko yari imeze, nawe ahari aramutse abyumvishe, wenda nimba ari hafi yakumva ko iri kubaka akagaruka. Ibihuzwa n'uko yatswe amafaranga atayatanga agasenyerwa byo hari amakuru mubifiteho nk'umuryango? Ibyo natwe turabyumva, ari nayo twumva bavuga ko batumvikanye nyine, baje kuyamwaka ntibabasha kuyamwaka. N'ikintu kibabaje kurutaho, banyuze ku irembo ry'ababyeyi be ntibanasuhuza ngo bavugane wenda ibyo batabashije kuzuza, barakomeza baza ku nzu. N'ababyeyi be ntibazi ngo bari bagiye aha n'aha, bumvishe gusa ko ibyo biri kuba. None kuki bari kuvuga ko ari wowe wahuruje abantu bakubita abayobozi? Ibyo byo ararengana rwose, ararengana. Kuki mukubita abayobozi ahubwo? Ibyo ntibyabayeho, ntiwahirika inzu ngo ubure wenda n'itafari rikugwaho. Ese hari abandi bari kubaka wenda mu buryo butemewe, bakaba mubona uyu ari we warenganye batasenyeye? Gusa icyo tuzi cyo ni uko tubona mu mudugudu bandi nabo bari kubaka. Papa, hari abandi bari kubaka muri uyu mudugudu ku buryo mwumva umuntu wanyu ari we warenganye? Harimo abantu benshi barimo kubaka mu mudugudu, ibyangombwa bya ubu bazi inzu zirimo kuzamuka, ibyangombwa wazibonamo ni bikeya. None umuntu wanyu yararenganye se? Yararenganye. Ikibazo icyerekana ko yanarenganye ni uko abayobozi barimo guhakana ngo inzu yasenywe umunsi umwe, kandi inzu barasenye inshuro ebyiri bikurikiranye. Twasenye ku itariki 6 ku wa mbere, hasenya gitifu w'akagari na sedo. Murabakubita? Oya, ntabwo ntawabakubise, ahubwo bo barasenye, basenya igihande kigana haruguru. Basenya ikigana hepfo, nibwo abantu bari hakurya no hakuno babibonye, babonye baje abayobozi baratabaza umurenge uza kubyisenya. Baratabaza ubwa kabiri umurenge baruza kubisenya. Ese mwarabibwiwe hano hantu ko hagenewe amashyamba hatari mu miturire? Ibyo babivuze ejo bundi mu nteko, ntabwo byari bisanzwe. Twabona agasomerero y'amashanyarazi yarahageze, umuhanda uhagera, amazi ni uko. Turagira ngo bamurikire ishyamba. Simbizi niba wagira ngo bamurikire ishyamba. None murasaba iki ku byo mwe mwita akarengane kakorewe umuntu wanyu mutanazi yayo? Turasaba ko ubuyobozi bwagira ikintu budufasha, bukaturenganura, bukagaragaza aho uko ibintu bimeze. Hari ababarenganije se? None se ubu bataturenganyije inzu yahirima kakaba atari akarengane karenze? Ese hari umusore cyangwa hari umugabo? Hari umusore. Ubu ari he? Ntabwo nzi aho ari. N'umuryango ntimumuvugisha? Yahunze iki se? Wabona umuntu yagusenyeye akurega igihanga wamukubise, wowe ukicara iruhande ari n'umuyobozi. Bagenda ukiregura. Ntiwamenya n'aho yakunyuza, ntiwahamenya. Bagenda ukiregura. Mama, ngo umusore wanyu yararenganye cyangwa muri kubyita akarengane ari uri mu mafoto? Umusore wacu yararenganye. Gute? Yararenganye kubera ukuntu yaba yararenganye, yabonaga abandi bubaka. Nawe urumva yageze kuri abo bayobozi, ubwo bamuciye ruswa yanga kuyitanga, nawe araza arubaka nk'uko amatafari ye yayabumba. Nta kugira ngo wubake utanga akantu. None ubwo se urumva nyine ko tubyumva nyine ko ubwo bananiranywe mu byo bari bagiyemo, ubwo urumva atari ruswa bamucaga? Kuki ari we wasenyewe mu nzu nyinshi nabonye zihagaze muri uyu mudugudu? Ubwo nyine ni uko bananiranywe ku giciro, hari ubwo niko twabivuga. Ariko umuyobozi yababwiye yuko zose zitasenyerwa rimwe. None se ubu dutegereje ko n'izindi bazaza kuzisenya, ubwo bazaba bataturenganyije? Nawe niba ufite inzu bazagusenyera. Reka. Ubwo rero twebwe turumva turenganye. Ubundi se abayobozi bose bayoboye inaha, bariya nibo babonywe bakwiye gukubitwa, niba bavuga ngo barakubiswe, ahubwo bari abayobozi baje batubera babi, mukwiye no mukwiye kutuvuganira bakanabakuraho bakaduha abandi. Ubwo si uko bubahiriza amategeko ahubwo? Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Dore muradushishikariza kwaka inkunga ya VUP, ariko urajyana umushinga nawo ntibawambukane ngo bawujyane, bakagenda bakawuryamisha hariya. Mwanubaka bakabasenya. Ahubwo twanubaka n'utuzu, uwo mwana yakiyandayanda twagurishije utwacu twadushizeho, umwana ngo yubake, ahubwo nabwo ugasanga baradusenyeye. Ko ari gutunga urutoki ko ari mu bakoreye urugomo abayobozi, kandi gukubita inzego ari amakosa. Rwose uwo mwana ararengana, nta n'umuntu wo muri urwo rwego ugera ahangaha, nubwo bavuga ngo ubundi gitifu yabuze hari icyo yireguza, kubera ko yari amaze kuyoberwa hari uko bigenze, aravuga ati hari nintavuga yuko bankubise ntago biri bwumvikane. Ni ukuremereza icyaha. Ni ukuremereza icyaha. Murasaba iki kuri urwo rubyiruko rwanyu? Urubyiruko rwacu turashaka ko baruha ibyangombwa rukubaka, niba ari ibyangombwa bashaka, kandi uyu mwana wacu warenganye bakamurenganura. Kandi ngo ahangaha ari mu mashyamba. Mu mashyamba se, ariko ubundi twebwe ukuntu twari tubizi, niba umuntu yarubakaga akubaka yenda bitemewe n'amategeko nk'uko babivuga, twari tuzi yuko baza bakaguhagarikira aho bigereye, ntabwo twari tuzi ko baza bagahirika inzu Baba baramuhagaritse yanga kumva. Ntabwo bigiye bumva buri munsi ko babaga bahari, ahubwo bananiranywe ku giciro cya ruswa bari bamwatse. Ariko n'uwayinyaka ntabwo ndinjije ku buryo nayimuha, ahubwo namutanga. Ngo tubwire ku Ahubwo ikibazo cy'ubu. dufite twe twagize inaha, bari gutuma urubyiruko rwacu rw'abakobwa rugiye kugumirwa kuko abasore batari kubemerera kubaka. Kubaka. Abagiye kubaka barabasenyera. Babona bigiye kujya mu baturage hasi cyangwa mu nzego zo hejuru, bakitabaza kuvuga ngo bakubiswe. Ahubwo barashenye, bamaze gusenya ibidafari birabagwira, bitwaza ngo babakubise ibitiyo. Abo babakubise ibitiyo ntitubazi, ntitwarababonye. Ubwo rero ahubwo bo bazaza, bagomba kujya mu nzego bakagaragaza babakubise, bakabavuga n'amazina, kugira ngo icyaha cyabo cy'abana bacu kigaragare. Ni uko bazatubwira amazina y'ababakubise, natwe tukabahana, kuko baraduhohoteye, baratubeshyera. Muri Rukamiro ntabwo tugira urwo rugomo. Mu nzego bagiyemo niyo mpamvu bari guhiga umuhungu wanyu. N'ikimenyimenyi twebwe turashaka ko bazatubwira amazina y'abo bantu, cyangwa n'abandi bayobozi bayoboye inaha bakatubwira abantu bigeze bakubita abayobozi muri Rukamiro. Aho tuzaba dutsinzwe. Ese bayisenya mwarahageze? Ntabwo Barakubiswe twahageze. koko? Twabyumvise birangira bo bavuga ngo bakubiswe. Ahubwo nyuma yaho bo baremye igitekerezo cyabo ku giti cyabo, kuko abayobozi buriya bafite inzego wenda zibarenganura kurenza twebwe rubanda rugufi. Murarengana? Bavuga turarengana. Ese tutarengana ubu y'inzu nk'iyi ihiritswe yarigeze hejuru ikositara ikajya hasi, amafaranga yitanzweho umwana bazayamusubiza? Ese uwo mubyeyi niba yaragurishije inka, yarayoroye imyaka 2 3 agira ngo yubakire umwana, ya nka izagaruka, iyo nyobozi izayimusubiza? Ahubwo twebwe ikintu dusaba, muturenganure nk'abantu rubanda rugufi, turarengana kubera ko abayobozi bo bafite ababavuganira, twe ntaho tugira batuvuganira, bakaduhindiraho ibyaha. Ibya ruswa bivugwa byo bimeze gute? Ruswa ubwo birashoboka nayo yaratanzwe, kuko itaza gutangwa bahoraga inaha buri munsi buri munsi, inzira zamurwa igera hejuru y'ikositara, ibyo bintu batabibona? Kuki batayihiritse ikiri kuri fondasiyo bakayihirika igeze ku ikositara? Njye nuko mbyumva. Ese haba hari abandi barimo kubaka wenda bitemewe, bakaba ari uyu bahisemo gusenyera bo bakabihorera? N'abandi barubatse barahari benshi, bubatse muri Rukamiro benshi cyane. Uyu nguyu ni uko ari we bashakaga, ahari ntabwo bumvikanye igiciro cy'ayo bashakaga. Ariko umuyobozi Kuko iyo yavuze baza ko abantu bose kuyumvikana. batasenyerwa umunsi. Ahubwo avuga ko abayobozi hari ukwiye gusenyerwa, hari utabikwiye. Murasaba iki? Turasaba yuko muturenganura muri Rukamiro. Rukamiro ni imiturire, turabizi. Niba ari imiturire rero tugomba kubaka. Niba mushaka abakobwa bacu bahera iwacu, simbizi, ubwo mutubwire ahubwo abayobozi mwebwe.